uraryama ukabura ibitotsi kubera icyo kintu cyitwa yaba avuye ku kazi ukihumuriza parufata uyu ninde ibiryo watetse nabirye kubera icyo kintu cyitwa reka mama ubwo se byizeye gute ko atazagushakira ubwo wafite ase mushiki we ndamuzi ubu nusurinda ubwana mushiki wawe buriya urabona musa murasa turasa nyine iyi sura ituritse ntihagaze ubwo murabona musa uyu munsi watubanye muremure fo ndabaye muremure nawe mama udira umwana ukeneye bwarasaze n'ejo bundi bazanye reka mama manzi nyamata none nayo ushaka so uzabaho gute ntabwo ushaka ibintu byo kunywa ese urashaka iki ntacyo mahari izuba ubu nta nyota ufite kandi kumva imbeho nta zuba ndi kumva se nayo muzanira amata nihorere umwana yanjye kuri ibiki nakoreye imana ngo kugira ngo none wa mugabo ari ntabwo uzi ko ndi kumva ameze nyine reka kurira ubu mva nkubwire basi tuza nyine nkubwire none ndi kunywa ibiki ndi kunywa amazi harimo amazi yo kwiyahuza isaha amazi ni meza mama ni meza se yakoze iki yakoze ikintu uzi ko amazi ari meza mu mubiri wacu komeza wibere none se akoma wowe uracyasenga no gusenga bifasha imana se ni indozi imana ni indozi wa mwana we irakuruza ariko uziko hari n'igihe imana hari igihe iba irimo iratesitinga umuntu ugaca muri ibi bintu byose kugira ngo urebe ko ugifite kwizera ko nta byaha mfite se none mfite kwizera ahubwo wowe ujya unsengera imana njya gusengera cyane pe ntuzi icyo gihe bavuga ngo yenda ngo barakuroze ngo bagize gute kumbi nyine abantu nyine babonye umuntu arwaye bitunguranye atangiye ngo barakuroze ngo bagize gute noneho nkeka ko ari wa mama umwe bajya bita se bamwitande uzuye wa mama umwe twe duturanye w'umurozi bitwa nimba ari mama Jama
mva nyine ko umunyarwanda yaciye umugani atuhisha umurozi akakumaraho abana naramva none se ubwo warizeye warashinjije umutaramubonye sinamushinjije nyine ariko bibaye ari byo urumva nta mpamvu uragenda amana ukamubwirira imbere y'Imana kandi umutukisha iki amagambo y'Imana so rero amahirwe nyine nuko atari byo kandi sinashinja umuntu n'abizi ariko ndabizi ko uzakira kuko ndasenga biri mu bintu bya mbere kiri imbere pe yego reka tubyizere Imana izankiza izagukiza ndabizi kandi ndizeye pe nzi ko uzakora ibishoboka byose uzakira ibyo nakubwiye uteke byagenze gute Imana ndatetse ni uko nari nje kukuganiriza ngo utaboheka rero imibango uvuga n'ibyahehe watuzi urabizi ko nabikubwiye ariko nabwiye ngo ufate umwanzuro ukunde ngende imfura mu wazutse reka nawe none se nakubeshye none n'umusanganye n'inkumi ntiwambwiraga ngo at least tewe niwe wizera ubu none nyine ugomba kwizera ko ninjye mfura ese nuzi ko turi muri Kenya maze wumva nagerageje Kenya se ni igiki country mama igihugu mama ntabwo tukiri mu Rwanda turi hano muri Kenya so that's why naongeanga I mean mvuga uko nguko ntukajya uvuga ibyo rero bitore kumwe rero siko mbagize kuri kunuka oya ma nuko nyine nabaye igihe kinini hano sometime umuntu avuga igiswahili tena icyongereza wakibuka ati ukongera ukavuga ikinyarwanda byose ujya ubyibagirwa uvuga ikinyarwanda ntituba turi kumwe sawa nzagerageza uzabikore kabisa Gosh. Songa, unaenda sana. Nahanga saza w'umuntu nawe utuje Karibu boss, nicha. Ese amureze uburyo uzajya uhora ugenda ukase imana wowe hano nahantu gabanya mani ati kwani wowe ubuzi ko hano ari mu isoko ugenda uvuga uko ushaka umukecuru aracyarwaye se apana yarakize umukecuru uraho neza umva rero nkubwire oh my god umva nyine wallahi nzakumva nakumena hayo mazi ino nzojya ngifite inyama ngeza ikunda karibu umva uyu nguyu wagira ngo sinziza aba ya muhora musa mbese byahiye sister wanjye none utapeza umukecuru kandi arwaye umukecuru mbese kintu bita aho ngaho urende se ko tutamenye yewe nitwa Steve ni inshuti ya Danito inshuti yabo bose y'umuryango witwa Steve usigaye muhinduka uzina ese vuga rya zina ryawe ureke kurigisha ngo nimba ari ngo ndayambaje iki nimba ari mushima abiri mushimara ni Steven tu si muhumuza ata ni muhumuza yo kurisha sizi intebe zanyu ko ndera ntashobora no kuzigira Ese reka meze gusa. Sister wanjye yaje arira. amabuye amashenge Sister wanjye. Kwaza arira uvuga ngo byagenze. imyaka yose iminsi yose namubuze yarari hano Sasa njye ndashaka kumenya icyamuzanye arira. Kuko uyu ni sister wanjye. Agomba no kuhaba akahamara n'imyaka. nde Kuko
ariko iyo ahuye n'ikibazo agomba kuza kwa musaza ngo sister none Ndi suravugana n'inda y'umugabo muravugana. we icyo ushaka kumenya ndashaka kumenya Ibyo se bisobanuye iki? Urangije ibyo wakoraga wumva se uje kuruhukira hano? yazambwira ngo abona asanzwe uri kumwe n'umukobwa ntiwumva se ahubwo nuko Ese mukecuru umeze ute? Urumva umeze ute? mama wanjye ntabwo ari umukecuru please. nturi kumbona se Udashaje. yewe Ahangana ariko uraza ko uraza bukera tu. ahantu hose ngenda bameze Umusima. mbonye ninjira hano bahombye uretse gato none se kuvuye hano ngo ugiye kuzana imyenda uje uzanye iki? baracyari gupakira ngo ni byinshi ngo abana baracyari kubipakira se biriya bintu ubundi ni byinshi none se wowe wafasha barishyura ngaho nimubwira ngo ujya guteka wapi tena mugiye kuzana imyenda wajya uhitamo ikintu kimwe uretse none se uko mwebwe muri kumwe wanjye ni sister ko wanjye ndeba kuryamye bro turi amaraso mbese njye nta sister ngira uko niko kuri Yari sister wawe. ntuya ndakubaza Muteruranye mufatanye ku rutugu. mbere yo kubyimbya umutwe n'intuza n'amajigo uza wirukira hano njye nta sister ngira icyo nicyo nashaka kumenya kuko aje ari wa mugabo sanza ahetse abagore oya reka nkwibutsa akantu gato wavuga guterurana nari nateruranye gake ntabwo wibuka igihe wazaga iwanyu ariko ntabwo ubyibuka nsanga mumeze muri cyangwa mwahenuye nsanga mu byumba mu hanyuma se nigeze ngira icyo mvuga abaye ari None sister nangira wawe kugira icyo mvuga. sorry abaye ari sister wawe mwinsha mu ijambo oya abaye ari sister wawe yawe ifite mwinsha mu ijambo njye nta sister ngira Uriya ari sister wawe? nyine neza si bari kubikora amafaranga sinjye urayishyura si byose sinjye ndi kubikoresha Nemera umukecuru n'ubwo yarwaye. Narizi ko yorohewe ko yakize. Neza nta kinajya avuga. mvuge iki se sha reka kuvuga siko gukira ariko nabwo navuga bizadufasha iki Ntabwo iyo uze Icyo dukeneye ntabwo yawe iyo bafasha amazi. ese none se ayo kuva nijoro njye nta kintu ndashyira mu kanwa none se uragira ngo mve umuriro wategereje iminota itanu tu Steve amakuru se mani yaba batipe ba Kuri neza mwana. Nuko batakiboneka sinzi ubundi baba bari. kazi biri gucamo fresh Kazi ntabwo none se ni hano mani ni hano twimukiye mbese mbere yo kuza wivumbura wigira gutyo yumva azi ibyo ari byo mbere y'uko uza Ntibazi ibyo ari byo. Nsanga wicaye uteruye umukobwa mpagarara umubaze ngo ibi ni ibiki neza sinabirebaga. bimurimo muri iyi minsi umunsi nabimenye Musohora agende njye harimo kuntera. umunsi nabimenye aka kazu kanyu nzagatwika Warakubatse. muza muza muhungiramo Warakubatse. baro Yes. hanyuma se Ntamuze mushoreranye. nta nubwo mwakira abashyitsi oya nta mpamvu Abashyitsi bari baduteguje ko baza. Muri iyi minsi isohokeye mu budiro mwana ukeneye bwarasaze. Ejo bundi bazaniye birasa mani ngo ni umuntu urangwasha ngo gutwara akamodoka akamodoka mwana mu minsi twarashomereye mwana. Ikintu bwabaye bwaraje. ariko imbaga gakora ntarebe tu imbaga gakora nyine akamakanga hariya nyine ntarebe Nari mbona igishoni eshatu. ntarebe tu Muri iyi minsi ni ingono wallahi. nyine bisaba guhaguruka ugahiga hasi niba wicara urumva ko uzakaminuza Ese ndicara gutari bazanaga. sinzi ko bigize umuntu wese nawe ariko ibintu ni fresh man bimeze neza cyane kabisa nkora Iyo nsonesha mwana tubakaza umuntu.
umukecuru se ko bifashe amata n'inzu ajahuriye icyo kiganiro cyanyu ko nazi biva niyo bijyana sasa uremera ko yari kumwe na musore ni mushiki we bareka ase mushiki we ndamuzi ubu n'usurinda uvuga ni mushiki wawe buriya urabona musa niwe murasa turasa nyine iyi sura ituritse n'ihagaze ubwo murabona musa umukire wamenya ari umukobwa umva genda ujye kurana turiya twanjyeho urekane nanjye uravuze ngo ntabwo usa ngo dutahe ntabwo nza nyine ntabwo usa sinza ntabwo usa musaza ntabwo reka mubwire bosi turabizi ko ari umugore wawe ndabizi n'umusaza nubwo utabyemera ariko ngira ngo urabyemeye ko usa umusaza wanjye kandi ntabwo nagushubije inyuma ngo ni umugore wawe kukwemerera ko ari umugore wawe reka ntigira kwire byanetse n'avangwa na sheri sinumva se ahubwo n'inzara yaritwishe inzara yikwishe iyo uza kuba ufite inzara wowe uri kuba wagiye mu kigo cy'uko icyo gikoni gisa nabi nawe icyo ni icy'abantu umukecuru n'amazi uba mwamuhaye ngo agabanye umuriro agasinziriye muri cyane gusa kaba atuje ameze neza ariko kumva mubwire yasinzire nabi ntabwo byinshi ariko pfusha kubagira amatwi amahane sibyo reka mbanze mvugane nawe urabona ko akiri muri mundi mvuga iki ariko aho ngaho hari mwese muvuge ko ntazi ubundi nimba ari n'inka ugomba kuza nakubwiye ko ntazi waso tukagenda inka n'ihene ntayo naba umva nta kintu cyo kumwumvisha gihari niba ataza nabwira ntabwo nza yes rero ntabwo uza bivuga inshuro eshatu ntabwo nza okay wakoze kunyorohereza ihute se wavuze ugiye tugirane masa bamwereka ahantu h'ubwenge hano hantu hari ahantu harenze banabwira ubwo urabona ibintu avuga abeshya buriya igitsina gore kigira andi maso nimba hari uko gukeka ko atari mushiki wawe ntabwo ko mukeka mushiki we ndamuzi umukobwa nasanze ko mudasa ariko reka nkubaze ubu mwebwe murasa tudasa kuvuga ngo uyu musaza wawe uyu murasa sina ngombwa ngo umuntu ase n'undi sibyo kuko nimba avuga ko azi mushiki wawe ndamuzi umva murekera hari amagambo abiri nshaka kukubaza uragaruka mu rugo cyangwa ntabwo singaruka we ntabwo wabwira umuntu ko urashaka kuba umugore wanjye cyangwa ubishaka singaruka ndakubwiye ngo hari ibintu we umva wahaguruze uraza cyangwa umujyi nabatinye mu Rwanda urumva byangira kubitwara ageze yagurisha n'ingurube zanjye mani n'amafaranga nzi kuyama nibyo wambwiraga sibyo yanze no kandi arayafite mani bayi murezereka ubu mani wewe ndabona twatuyoga twamaki kuramo ikote ingurube ze warazigurishije ibyo zamuje kuyikira iwanjye mureke maze aho usaba shitani ni mu ubuze muramaze ikigo muraza kundi nanjye sinkureko oya ujana iki oya mu inzoga yanjye niba mushaka kunyura mutanjyanira inzoga oya
uraza ntabwo Sinza. uraza ntabwo Ntabwo nza. uraza ntabwo utakubita sister wanjye we utankubitire uraza ntabwo Ntabwo nza. this is my sister ntabwo uza Ntabwo nza. take it easy take it easy we sheri take it easy kabisa oya ndaje umva sheri ntunsige barore igenzere man Shani none se Achana na ugiye nini? hehe? wisa kandi Ugiye hehe? Shani wigenda ngwino. Ngwino nese ugiye hehe? Ugiye hehe ngwino? uraza cyangwa ntabwo imbere tugende ntabwo nshaka ntuze ngiye Nese wagiye wanditse basi mwambara inkweto. uraryama ukabura ibitotsi kubera icyo kintu cyitwa yaba avuye ku kazi ukihumuriza parufata uyu ninde ibiryo watetse nabirye kubera icyo kintu cyitwa reka mama reka mama reka mama